Ndagusuhuje cyane wowe wafashe umwanya wawe ukemera kubana natwe, ni karibu rero mu nkuru y'uyu munsi tugiye kukugezaho, ni inkuru twateguriwe na Kamanzi. Tutabatindiye rero reka tuyibagezeho. Nitwa Kamanzi, ndashaka kugusangiza inkuru yanjye y'urukundo n'ubuzima bwanjye muri rusange. Nyuma yo kuvukira mu muryango ukennye, nkabaho nabi bingoye, mbese nari narabonye ukuntu ubukene buryana. Naravugaga nti ninkura nzakora uko nshoboye nshake amafaranga menshi nyagwize. Numvaga yuko nyine amafaranga ariyo atanga umunezero n'ibyishimo mu buzima. Numvaga ariyo yonyine yabasha gutuma umuntu atuza. Ababyeyi banjye nabo banshishikarizaga kwiga nshyizeho umwete. Nubwo bari abakene, ntako batagize ngo muri ubwo bukene bwabo mbashe kwiga. Bambwiraga yuko ngomba kwiga nshyizeho umwete ko nta yindi mitungo bafite bagomba kundaga, ko nintiga rero ngo nzimenye nzabaho nabi. Nanjye rero narabumviye ibyo bambwiye narabikurikije cyane ko nari n'umuhanga mu ishuri byari amahire kwiga ntabwo byangoye cyane. Naratsindaga cyane mu ishuri nabaga mfite amanota meza. Ibyo byampesheje n'amahirwe yo kwiga ku bigo byiza nyine kuko nabaga mfite amanota ya mbere yabaga yifuzwa n'ibigo byiza bikomeye. Nkimara kurangiza kwiga rero nahise mbona akazi. Ntangira no gushaka izindi bizinesi ku ruhande birankundira cyane rwose nahise mbona amafaranga menshi mu gihe gitoya. Utubizinesi nari mfite ku ruhande twaranyinjirizaga cyane. Nubatse inzu nziza cyane y'akataraboneka, ngira imodoka nziza, ewana numvaga ubuzima ari ubwo ngubwo. Inshuti zanjye za hafi zo zari zisigaye zinserereza ziti ariko Kamanzi, buriya ntubona ko iriya nzu yawe nziza rwose ugomba kuyishyiramo umugore mwiza, n'iriya modoka yawe nziza ukagira umukobwa mwiza uyigenderamo? Ubwo uzashaka amafaranga kugeza ryari ubundi ko atajya agwira? Washatse umugore ukabimushyiramo akazanagufasha kubicunga. Nanjye nkababwira nti nimundeke mbanze ngwize kashi uko mbishaka. Iby'inkundo byo rwose ntabwo najyaga mbijyamo cyane. Umukobwa umwe rukumbi twakuranye, umukobwa twareranywe twabanye muri ubwo buzima bubi bwose, yakoze ubukwe habura igihe gitoya ngo ndangize kaminuza. Ariko disi sinamurenganya, ntabwo nari narigeze mubwira ko mukunda. Nari ntegereje kugira ngo nindangiza kaminuza aribwo nzabimubwira. Uwera wanjye disi, sinakubwira agahinda nagize numvishe ko afite ubukwe. Ariko nyine nanjye nkiseka nkavuga nti se buriya nari nzi ko ubwiza bwe n'ubwitonzi bwe ari njye njyenyine musore wabibonaga. Narabyakiriye nyine nta kundi kuntu nari kubigenza. Narakomeje nihigira kashi ndavuga nti ubwo mfite amafaranga n'ubundi nta kabuza umukobwa wese nzakenera azanyemera. Muri iyo minsi rero mu nshuti zanjye hari harimo n'undi musore witwa Serge. Serge naramurutaga mu myaka, yari akiri mutoya kuri njyewe ariko we twakundaga kuganira cyane. Mu bantu rero bose twaganiraga wagira ngo sinzi uwari warabantumye, nta kindi kiganiro byari ukumbaza impamvu ntashaka umugore. Serge nawe rero ubwo turimo tuganira yarambwiye ati ariko Kamanzi harabura iki? Harabura iki ngo urongore? Naramubwiye nti ha Serge nawe ugiye kumbera nka ba bandi. Mwese nta kindi kiganiro muba mwumva twaganira? Serge yaransubije terega se ko ufite amafaranga, ko ufite imodoka, ko nziza ugenderamo, ko ufite inzu yawe nziza, ko ufite akazi utazabura icyo utungisha umuryango. Ubwo urumva abakubaza iki kibazo baba badafite ishingiro? Naramusubije nti njyewe rega umukobwa nshaka ntago ndamubona. Serge yarambwiye ati urashaka umukobwa umeze ute? N'abakobwa beza bari hanze aha ntabwo umukobwa ushaka uramubona? Naramusubije nti njyewe ndashaka umukobwa warezwe, umukobwa ufite ubupfura, ufite umutima muzima, ariko nyine akiyongeraho no kuba ari mwiza cyane, umukobwa w'inzobe, muremure, ufite amaso meza, uteye neza, nyine uwo niwe mukobwa nkeneye. Serge yarambwiye ati ariko kereka niba ari amaso yawe atabona, kuko abakobwa beza nyine bameze gutyo barahari pe. Naramubwiye nti sha Serge njyewe ndashaka umukobwa w'itara, w'ikizungerezi. Serge yarasetse ati umukobwa w'itara? Kamanzi aho ngaho nawe urakabije. Naramubwiye nti umukobwa w'itara nyine umurika abantu bose bakabona ko ari mwiza, njyewe ndashaka wa mukobwa nyine uri presentable. Serge yahise ambwira ati: "Aha, mpa mission rero usubize. Njyewe rero ko ndi umushoferi, twebwe turagenda cyane, mbona abakobwa benshi cyane beza. Ubundi se wowe, wa mugani ntakurenganyije, wababonera he?" Serge yarakomeje ati: "Ahubwo rero mbwira nguhe pass." Nanjye ndamusubiza nti: "Ufite umukobwa wujuje ibyo byose nakubwiye se?" Serge yaransubije ati: "Ahubwo arabirengeje." Ati: "Ariko rero atubanza atanakwemera." Ati: "Mba mbona yihagazeho cyane." Ndamubwira ati: "Njyewe mfite amafaranga ahagije ku buryo umukobwa uwo ari we wese yanyemera." Serge yaransubije ati: "Erega uwo mukobwa nta nubwo ari n'uwa kure." Ati: "Ni cousin wanjye, ndamwiyiziye neza Angela. Ntago rwose nizeye yuko yakwemera, kuko mba numva afite confidence zirenze." Nanjye nahise musubiza nti: "Niba ari mubyara wawe, ahubwo biroroshye. None si wumva avuga ko akeneye umugabo umeze gute?" Serge yahise ambwira ati: "Shati mba numva avuga nyine ngo azarongorwa n'umudiaspora, nkumva nyine avuga ngo akeneye umutipe w'ibogari uri handsome nyine, ngo ariko nyine afite na cash." Nanjye mpita musubiza nti: "Ariko Serge, nawe ntugakabye. Umugabo mubi se abaho? Nta mugabo mubi ubaho. Icya mbere ni uko aba afite ikofi. Ntibazakubeshye, buriya nta mugabo mubi ubaho. Iyo umugabo afite cash, byose n'urukundo ruraza. Naho ibyo bya diaspora byo, niba ari ashaka kugendera mu ndege, azajya ambwira igihugu yifuza gutemberamo mujyanemo, nta kibazo rwose." Serge yahise anyereka ifoto ye ati: "Ngaho reba, wenda wabona ndi kuvuga ibi byose, wenda wowe utanamwemera da, banza urebe ko umushima." Ubwo nahise ndeba ifoto ye, ndavuga ati: "Mana nyagasani, ubundi uyu nguyu niwe mukobwa nari ntegereje, kuki utamunyeretse kera hose?" Serge yahise ambwira ati: "Aha, pass rero nayiguhaye, ngaho rero shaka uburyo muri buhure." Nahise mubwira nti: "Biroroshye cyane, si wambwiye ko ari cousin wawe se? Wowe panga muhurire nk'ahantu, noneho ngewe nguhamagare nkubwira ko ngukeneye cyane, undangire ahantu muri mpite nza mba joining. Nitumara kubonana, ibindi rwose ubimparire." Koko twarabipanze, Serge na Angela barasohoka, mbasanga ahantu bari, ndagenda ndabasuhuza nyine, mbwira Angela ko ndi inshuti na Serge, ko nawe nyine yagomba kuba inshuti yanjye. Twatangiye kumenyana gake gake, mu minsi mikeya dutangira kuba inshuti, ntangira nyine kumutereta, ntangira kumubwira ko mukunda. Namusabye urukundo, ariko Angela yarangoye, hahandi nageze aho nkumva nshaka no kubivamo. Niwe mukobwa we wenyine wangoye cyane mu bakobwa bose twari tuziranye. Nabiganirije Serge, mubwira nyine ko nshaka kubivamo. Serge arambwira ati: "Ariko ntugacike intege. Niba se waramukunze, niki cyatuma ucika intege utageze ku cyo wifuza? Kereka niba utaramukunze." Ati: "Angela niko ameze, sinabikubwiye ko nta musore wapfa kumushitura? Rwose ntugire ngo buriya ariya amafaranga yawe hari n'ikintu ayakeneyeho, niko ameze, yihagazeho cyane." Nanjye narakomeje koko, ndavuga nti: "Umwiza arahenderega, reka nkomeze ngerageze, wenda azagira ahanyemere." Kera kabaye rero, Angela yanyemereye urukundo, turatangira turakundana. Nta gihe kinini rwose cyegeze gishira nkundana nawe, mu minsi mike twahise dutangira gutegura ubukwe. Ibisabwa byose ngo nkore ubukwe nari mbifite. Angela nawe mubwira ibyo gukora ubukwe yabyemeye vuba cyane, ntabwo yigeze abirwanya, ntabwo yigeze avuga ngo hashire igihe kinini cyane turi kumwe. Ntabwo nari nzi byinshi ku hahise, kuko iyo nashaka kubimubaza yambwiraga ko bimukomeretsa, ngo icyo kiganiro tukihorere. Gusa icyo nari nzi cyo ni uko yakuze ari imfubyi, n'umukecuru wamureze nta kintu bapfanaga. Yambwiraga ko umuryango afite imbere n'inyuma ari Serge mubyara we n'inshuti ye magara Solange. Angela rero numvaga ndushijeho kumugirira impuhwe no kumukunda. Numvaga hejuru yo kuba umugabo we ngomba no kumubera papa, nkamubera mama, nkamubera umuvandimwe, nkamubera mbese abantu bose atigeze agira amahirwe yo kugira. Mu gihe gito rero twakoze ubukwe, tugira ubukwe bwiza cyane, ubukwe nifuzaga kuzagira mu buzima. Nyuma yo gukora ubukwe, n'ubundi ya nshuti ye Solange na Serge n'ubundi bakundaga kuba bari mu rugo cyane. Nibo nabonaga mu byiza, nibo nabonaga mu bibi, mbese igihe cyose babaga bari iruhande rwa Angela. Koko bari bameze nk'abavandimwe be. Nyuma y'iminsi mike yadukoze ubukwe, Angela yarambwiye ati: "Ariko chéri, kubona cousin wanjye Serge afite akazi kabi, wamuhaye akazi muri kampani yawe?" Naramubwiye nti: "Rega akazi nakamubonera, ariko wibuke ko Serge nta mashuri afite, yarangije segonderi yonyine. Birasaba rero ko yaba afite impamyabumenyi ihanitse kugira ngo abashe kubona umwanya mwiza." Naravuze nti: "Kankwereke, ariko se buriya Serge yabyemera ra? Buriya Serge aramutse yemeye gusubira mu ishuri akiga kaminuza akanakomeza akiga masters, nibwo namubonera poste nziza imukwiriye. Naho ubundi ubu ngubu rwose nta kazi namubonera." Angela yarambwiye ngo araza kubimuganirizaho, ngo arampa igisubizo cy'umwanzuro bafashe. Bidatinze rero yampaye igisubizo, ambwira yuko Serge yakomeza akiga nta kibazo. Yashatse kaminuza iri hafi neza n'aho twari dutuye. Turavuga tuti: "Rero nta aho kugira ngo ajye akomeza atege aza ku ishuri, yaza n'ubundi akaba mu rugo kugira ngo kwiga bimworohere." Serge rero kuva yatangira kwiga n'ubundi yabaga mu rugo. Njye nta kintu byari bintwaye, kubera yuko Angela nawe iyo Serge yabaga ahari wabonaga yishimye, akambwira ngo rega niwe muryango afite, ngo kuba ari kumwe nawe ngo biramunezeza cyane. Bakoraga utuntu twinshi cyane tw'udukino mu rugo, namubaza akambwira ati: "Rega tuba turi gutera ububyara, biriya ntacyo bitwaye." Nanjye nkamwihorera, nkamubwira nti: "Iby'ababyara sinabyivangamo." Imana nayo yaduhaye umugisha, iduha abana babiri b'abahungu. Abana banjye narabakundaga cyane. Hejuru yo kuba ndi umubyeyi wabo, nari ndi n'inshuti yabo. Iminsi yaragiye nayo iricuma, Serge kaminuza yari amaze kuyirangiza, arambwira ngo nimba koko nzamubonera poste nziza ngo reka akomeze na masters. Nanjye ndamubwira nti: "Nta kibazo pe, komeza." Abana nabo ubwo ngubwo bari bamaze gukura. Muri iyo minsi natangiye kubana nabi n'umugore wanjye. Yari asigaye ansuzugura, namubwira ikintu akandebera ku rutugu. Ntiyatinyaga no kunsuzugura hari abashyitsi rwose. Nkamubwira nti: "Se nibura wagiye unsuzugura turi twenyine, ariko ntubigaragaze imbere y'abantu." Akimyoza, ukabona ahari meze nk'umuteye iseseme. Yatangiye guhinduka rwose ku buryo bugaragara. Noneho byagera mu kubahiriza inshingano z'abashakanye byo bikaba ibindi bindi. Yahoranaga umunaniro ntazi ahantu awukuye. Yirwaga mu rugo, nta kazi yagiraga, twari dufite abakozi babiri, ariko impamvu z'uko ananiwe cyane rwose zo ntabwo yajyaga azibura. Akenshi naramwihoreraga nkirinda guserera nawe. Ya nshuti ye magara Solange nayo natangiye kubona batabanye neza. Kenshi navaga ku kazi nkamusanga mu rugo basa nkaho hari ibintu batari kumvikanaho. Ariko nyine kenshi narabibazaga madamu, akambwira ngo ni utuntu duto batari kumvikanaho, ngo bazabikemura. Nanjye nkabyihorera nkanga kubyivangamo. Imyitwarire ya Angela rwose muri iyo minsi yari isigaye intangaza cyane. Natangiye no kugenda mbona amafaranga kuri account yanjye agenda ashiraho, ntazi ikintu Angela agiye kuyakoresha. Namubaza tugashwana kandi ntansobanurire. Ubundi akambwira ngo ni business ngo agiye gufungura, nkamubwira nti: "Ariko nakugira inama, niba ari na business ugiye gufungura wambwira nkagufasha, kuko njyewe mfite ubunararibonye muri ibyo bintu." Akambwira ngo si ngombwa akabimbwira, ngo nimara gucamo ngo nibwo azambwira. Naramuhakaniye, mubwira ko nta faranga na rimwe yemerewe kuzongera gufata tutabyumvikanyeho, cyane ko yabaga akuyeho amafaranga menshi cyane. Ubwo noneho twatangiye gushwana cyane, tumara iminsi mu rugo tutavugana. Namuvugisha akanyihorera. Nyamara yaba ari kumwe n'abandi bo mu rugo, cyane cyane Serge, nkabona bari guseka cyane rwose, nkabona yanezerewe. Nabonye imibanire ye na Serge itangiye kumbangamira, nkavuga nti: "Yaba atari mubyara we, sha mba mwirukanye pe, akamvira mu rugo." Rimwe ndi mu kazi twagize inama itunguranye yagombaga kurangira kare, ndavuga nti: "Inama nirangira ndataha ngende ngere mu rugo hakiri kare, hari ibyo nshaka kuganira na Angela." Hari ibintu byinshi byari biri hagati yacu tutumvikanaho numvaga tugomba gukemura. Inama koko yarangiye kare, ndataha, ngeze mu rugo natunguwe no kumva harimo intonganya iwanjye mu rugo. Numvishe amajwi neza, numva ni ijwi rya Solange n'umudamu wanjye Angela. Ndavuga si za nshuti magarara, buriya bari gupfa iki bituma bameze nk'aho banashaka kurwana. Habuze umuntu unkingurira kuko barwaniraga ku muryango, umwe avuga ati ntabwo ukingura, Solange nawe ati rega ndakingura kandi ndabivuga. Nayobewe ibyo barimo. Barakomeje barwanira aho ngaho, bigeze aho Solange arusha imbaraga umudamu wanjye aramuhirika arankingurira ndinjira. Nahise numirwa cyane, ndavuga ese muri gupfa iki? Si mwe inshuti magara naherutse muri hano ku isi koko? Ni mwe bantu nzi mwari inshuti kuva na kera, none nyuma yo gutongana mutangiye no kurwana. Ndababaza nti se muri gupfa iki? Solange agashaka kugira nk'aho hari ikintu yavuga, umudamu wanjye agahita amucecekesha umunwa akambwira ati sheri ntihagire ikintu na kimwe uri bwemere mu byo Solange ari bukubwire. Solange nawe ati rega ndabivuga, ndambiwe kubika amabanga mabi. Bagumye aho ngaho habuze n'umwe ugira icyo avuga, nanjye ngeze aho ndavuga nti se ubundi abana bari he? Aya si yo masaha babaga bavuye ku ishuri? Niko Angela ko utagiye kuvana abana ku ishuri? Uri muri ayo matiku murimo gutongana, urimo kurwana abana bakiri ku ishuri? Nahise mvuga nti reka mbanze njye kubazana, ningaruka murambwira neza ibyo murimo. Solange yahise aseka cyane aravuga ati abana bawe se? Ujye kuzana abana ku ishuri? Terega ubwo wahangayitse urumva udatuje ngo urajya kuzana abana ku ishuri. Ati wabwiye isi akajya kubazana? Nahise mubwira nti uvuze ngo iki Sora? Solange akijya kugira icyo ansubiza, madamu wanjye yahise yirukanka ajya kwifungirana mu cyumba. Naramubaje nti numvishe neza cyangwa? Solange yahise akomeza arambwira ati umva rero rwose nubwo umudamu wawe yanyemereye kuzajya ampa amafaranga ngo sinzamuvemo, akaba yarayanyimye, naho rwose yari gukomeza akayampa, ntabwo nari gukomeza guceceka ngo ndebere ibintu yirwamo aha ngaha ngo nkomeze mubikire amabanga. Rwose Kamanzi reka nkubwize ukuri, bariya abana ntabwo ari abawe. Ubwo Solange ko yakomezaga kubivuga niko umujinya wanyicaga, numva neza neza isi nyikaragiyeho. Nahise nirukanka njya ku cyumba cy'umudamu wanjye aho yifungiranye ngo mubaze neza ibyo ndi kumva niba ari byo. Solange yahise akomeza kuvuga ati ariko ubundi uramubaza umubaza iki? Ubundi bariya abana ubona musa, hari agasura na gakeya mufitanye? Ati rwose nta mwana n'umwe ufitanye na Angela. Angela yaravuze ngo uri mubi, ngo ntabwo azigera abyarana nawe mu buzima. Ati bariya abana bose ni aba Serge. Ati ubwo rero wamwishyuriye kaminuza arayirangiza, uri kwishyura masters ngo narangiza ngo uramurangira akazi. Ataraje ahubwo umwishyure na za PhD. Narangiza nyine abone umwanya mwiza agende yibanire na Angela n'abana babo. Hari ikindi se? Solange yavuze ibyo byose numva noneho umutima urashengutse neza neza. Nahise nibuka koko abana basa na Serge twirirwa tumubwira ngo abana ngo basa nawe, ngo niwe muntu wenyine wo muri famiye basa. Umujinya waranyishe noneho ntangira kurakarira Solange umbwije ukuri, numva birutwa nuko nari kwigumira mu kinyoma narinzi. Nahise nsohoka nirukanka nibura ngo mukubite nk'urushyi, numvaga umujinya wandenze. Nabwiye nti ariko ubwo ngubwo igihe wavugiye wowe urimo uravuga iki? Wanze kumbwira ukuri kose kuva ku itangiriro kandi wari ubizi. None nyuma yo gusahura urugo rwanjye ngo urashaka amafaranga, uri kurenzaho n'ayo magambo yose. Natangiye kugira ngo ari gushaka kunsenyera urugo. Narasohotse n'umujinya mwinshi nsanga yarenze kera. Nahise nicara aho ngaho ngo ntegereze ka Serge kaze nibura nako nkafate nko mu ijosi nkajwigirize. Ariko madamu yari yabimubwiye ntago yigeze aza. Naricaye aho ngaho ndi kwibaza niba ibyo ndi kumva ari ibyo cyangwa atari byo, mbese nari ndi muri dinayo ntari gushaka kwemera ibyo ndi kubwirwa. Abana nabo ubwo bari baheze ku ishuri babuze umuntu ujya kubazana. Numvaga ntazi ukuntu meze, mfite isereri ntashaka kujya kurivura, numvaga imodoka nayirenza umuhanda. Natangiye kwibaza ukuntu kera nari nzi yuko amafaranga ariyo azampa umunezero mu buzima, mbona naribeshye cyane. Nari ndi kwicwa n'agahinda ndi kurira gutyo, maze iminsi nshwana n'umugore dutongana ntasinzira ntarya, kandi ayo mafaranga yose nyafite. Nicaye aho ngaho biranshanga, ndavuga ese ubu ibyo Solange ari kuvuga nibyo? Ubuse abana mbafate ngende badupime DNA, ubuse nkora iki? Numvaga ntazi icyo gukora mu buzima, numvaga abana ntashaka kubatakaza, ariko nanone nkumva nyina ntashaka kongera kumubona mu maso yanjye. Nanone nkavuga nti biramutse ari byo abana baba ari aba Serge, Serge igihe cyose azashakira yaza agafata abana bakabatwara. Mbese sinari nzi icyo gukora muri ako kanya. Aha, wakoze cyane wowe wadukurikiranye, reka tukurarikire kuzakurikira igice cya kabiri cy'inkuru ya Serge, cy'inkuru ya Kamanzi, inkuru ibabaje cyane. Mana yanjye, nanjye yankoze ku mutima, ndi kwibaza koko niba biriya bintu ari byo, niba koko hari abantu bameze nka Angela, ubuse koko yaryama agasinzira? Ubuse Kamanzi arabigenza gute? Reka tuzakurikira ubutaha uko bimeze. Kanda subscribe rero ukomeze ukurikirane inkuru zacu uko tuzikugezaho. Imana ibane nawe, Imana ikurinde, naho utaha.